kabariho duhera bamwe baravuga bati umutoza arifuza gusesa amasezerano bandi nabo bati kipe ni yifuza gukomezanya nawe ukuri nyirizina guhari nukuhe ubundi dusanga tumenyereye ko hari igihe ubuyobozi bumwaka raporo n'ibindi tangazaje iby'abantu bahwihwisa abanyamupira uyu mutoza ngo yaba afite ikipe ashaka kwerekezamo cyangwa kubwe wenda yabyifuza ariko kuri APR Football Club iracyari kumwe nawe ino sezo yego ndetse niyo myaka itatu bamusinyishije iracyahari ashatse gusesa amasezerano hari icyo bivuga kuri we ari ubyizanye no kuri APR hari icyo bivuga urumva ariko APR Football Club itegereje raporo yiwe kugira ngo irebe mu byo yababwiye yari yabijeje cyangwa ibyo bari bavuganye ko hari ibyo yagezeho cyangwa se ibyo batumvikana aho bamubwiye atanga wenda hari ibyo utakoze neza tugwaye ko wabihindura gutya na gutya ariko raporo yiwe irategerejwe mu gihe rero itegerejwe ashobora kuzana raporo cyangwa akazana ubwegure sibyo rero nida keretse niba Faustin uko abitubwira bimeze nka bya bindi bya wa mutoza wa Lyon Sport ngo wari wasezeranye ko Zerefani natagera mu matsinda ariko ngo ahita yigendera ariko ngo akaba yari afite indi kipe yaratagetingaga uyu nguyu uyu Darko Novic amakuru ahari ngo nuko nawe ngashobora kuba afite kipe akaba se muri kontra ye bihugu by'abarabu rwose aha keretse rero biramutse bimeze bityo akaba hari ikipe nyine afite nk'uko wabivugaga ariko muri kontra ye bikaba bimwemera ko aramutse asesha amasezerano nk'uko na mutangaza ajya bivugaga hari icyamworohereza ndumva icyo mutangaza ajya avuga ni impande zombi kwicara zigasubira mu masezerano ahubwo icyo twareba ese APR hari icyo yabi yahomba kuko burya ujijwe niba mugana afite icyo gitekerezo sibyo icyo gitekerezo APR yabihombye yakubita ibango APR ni aba igizimana yiza amahirwe ni yabimukize icyo nicyo umuntu yareba kuko niba bavuga bati twebwe twifuza ko umutoza tujyana mu matsinda akaba ataye yabajyanye ubwo esheke deja iba yaje nubwo na mutangaza ajya tubwira ati igitekerezo cyari uko bubaka imyaka itatu ariko nanone wareba muri ya myubakire ye muri mu mikinire ye ese imikinire ye yatuma ya gahunda waba warihaye yo mu myaka itatu yo kujya mu matsinda imikinire ye ntikemangwa hari icyo yazi improvingaho ku buryo wenda wavuga uti umwaka utaha hari kizaba cyahindutse njye mbona ntacyo atwaye nyine kuri njye mbona nk'umutoza aguriwe abakinnyi uyu mutoza niba mutangaza ubasha kubona igitego muri piramide hano Kigali no hanze arakibona ariko zazi arajya kirenza oya biterwa nuko cyaje ariko akabona ibitego akabona ibitego bibiri muri azamu nyine uyu mutoza uramwita umusuku ushingiye nyine wowe bibiri ni uko bifata nziza ya monastire yatunze yakiriye none dase none dase rakubwiye ngo APR yamuguriye abakinnyi bese none dase rakubwiye ngo gutsinda azamu yo si kipe isanzwe itsinda amakipe yo hanze muzamahanga urumva ariko niba muri sekafa muri barakinye imikino yose ya sekafa biraye tubaze ibitego bye n'ibyo byishyurwa yagera ku mukino wa nyuma nyine gukina mukino wa nyuma ni kimwe ariko se mu minsi amaze umusaruro wa ubaranse ute ntumvise ka mwiza kujije umutoza utoza APR biba bigoye igihe cyose atarayigeza aho yifuza kugera nibivuga iti twebwe za shampiyona turazitwara bibiri kimwe nabitsinda urumva nibivuga iti twebwe za shampiyona turazitwara ni ukuvuga ngo iyo izanye umutoza iteka ryose nubwo wenda batabivuga cyangwa se bakagira intego biha iteka ryose bumve intumbero yabo ari ukugera mu matsinda kuko baravuga bati niyo Darko Novic yagenda tugasigaho Thierry Hitimana Thierry Hitimana ariko kugera mu matsinda ni kombinezo y'ibintu byinshi ni kombinezo y'umutoza mwiza n'abakinnyi beza none se niba uyu munsi ko tagetize wicara ukavuga uti nta muwinga n'umwe afite ufatika sibyo ibyo ukabishyira hasi kuko uti nta mwata w'amavubi se aramugira umutoza w'amavubi aramugira wamavuba ariko afite George nyine uwakinisha si uwapel si utsinda George atsinda kurusha uwapel uheruka igitego ninde nyine ni George ariko none se barafinda nahari oya bose ni abakinnyi none uye nyine none se iyo tuzakwikira kuri undi kuri undi n'ubibare nta muwingo ufite nta ibyo niba afite apamu akaba adashobora kumubyaza umusaruro oya niba afite apamu akaba adashobora kumubyaza umusaruro apamu wabonye kuri match ya Rayon Sports ya Super Coupe sibyo akaba amujugunya ari ubona ko amwishe sibyo akaba asanze baka akaba adashobora kumugira umukinnyi burya umutoza kugira umukinnyi sibyo arya atoje umukino wa polisi na
na yatoje APR na police super super yamutsinze yakinaga te oya yatsinze APR yaratsinze aho ngiye dukureba ubwego rw'imikinire uko APR yaratsinze APR police yaramurusha police niyo yatsinze kandi yaramurusha ashaka kubihuza na Thierry Froge nuko wenda Thierry Froge yabonye igihe kinini ubwo ndavuga cyo nyine n'uyu nguyu niyo mpamvu APR yagiye kumureka ngibanze rero mu mwaka wa champion imbere mu gihugu arakina ati eh arakina ati ibyo APR yaramuretse Thierry Froge ngo bamuziza ko no namahirwe y'imbere mu gihugu bamuhaye wenda tuvuge ko batoreye hanze y'u Rwanda bikamunanira ariko baravuga bati n'imbere mu gihugu igakinaga nabo byashimishije no uyu rero ndanikubyemera uya n'uyu foste foste n'imbere mu gihugu nakigenda none se byaragenda agatwara championat byaragenda gutsinda adiri abaye adatsindwa kuvuga bamutangaza ati baravuga oya yaciye abafana ku kibuga ubwe yaciye abafana ku kibuga umutoza niba yaratsinze atwe gikomba tsinde bizi abafana ba pere batanye bari kumwe nawe mutangaza niwe mayor attack agira mayor bite ibyo atwara champion adatsinze n'umutoza yabikora erega ikibazo cyo nyine n'ubwo undi asiye kugira kuvuga ni kujije umutoza wa pere biba bigoranye none se zatozwa nande baba kubwira ngo ibyo cyo by'imbere mu gihugu ibyo bini bisa no twayiha w'imbere mu gihugu yabikora ngende mu byo hanze umutoza usoka ku piramide agatsinda igitego atsinzwe bingaese yatatse yatatse piramide bamwe yatatse umuntu waguriwe abakinnyi banakigenda foste ntago abakinnyi ba APR ari banakigenda umutoza wayo ni nakigenda umutoza ajya plandoje none se mutangaza prayiwe ni hi we apfa gusimbuza gusa dorera gute se none asimbuza ikipe itatsingwa yasimbuje natsingwa mutangaza dorera ikibazo gikomereye mbere yuko uyu mutoza dari konovic aza tutanamuzi hari urutonde rw'abatoza wagiye utuzanira kwa APR iri kuganira nabo mbara yanze nabo none yewe tugasanga ari nabatoza b'imyakaka barimo uwatozaga kigeni wa dibu nadibu nabyangwa yarafite uwatozaga akaba yarayijyanye aho yagiye ngo nabyagiraga nawe ariko ikafu nayo nakanda uwa petro atletico nadibu ari yagiye hanyuma hakaba uyu wa Petro Atletico watozaga Petro Atletico wonawe wari watubwiye urabizi ikipe yagiye mu Clubes Vaccin na APR ku mafaranga nabo byahurira aha watubwiye undi nundi wundi watubwiye ariko ahubwo se ubwo ntibamwirukana nawe ubutsinda rukinzo kimwe ku busa yagiye mu Clubes Sportif ariko ku itsinda Vazare ya yitse nabwo kimwe ya bibiri nabwo byatubona nabwo bitabarwa nabwo batangiye gucema hanyuma hakaza undi wari watubwiye hari uwa Petro Atletico do Rwanda hari undi wari watubwiye nawe sinza wa yagiye wa Villarreal wahiteje gutize gutozaho Diego nde yitwa Katiego nde mu kabyarama ndumva ariko nakubwiye ko yabaye muri Villarreal ariko nawe hari ikipe yatozaga yahangaho ku mugabane w'Afrika yitojeho yatoje mu kipe za zo muri Tunisia cyane nawe tugasanga twamuhaga nawe kredit nawe twahaga mu kredit cyane uduha n'undi witwa watoje hano wowe wari waravuganye na APR kera ariko ngo nawe birananira akaza n'undi yawutozerega ASEC Mimosas nawe hari wari umutubwi hari undi nimbagiwe watubwiye we wanavuze ko ngo yari yaravuganye na APR na mbere hose bikaza gupfa ninde hose nyine nakubwiraga watoje muri zatu yarazwe cye umenyara toje muri na watoje muri Tanzania nawe cye ntinde mwuka byarama wese cye akugira mutoza watoje muri Tanzania yitwa nde koko fosi yo no uzibye ibintu bya Tanzania muri ekipe umenyara toje muri za akanajyana ni Simba ni Yanga seven ese aha seven Vanderbroek yes Vanderbroek uyu nawe wari wamutubwiye ko bigeze kuganiraho mbese babatoza bamazina y'imyakaka tubirangira nta numwuje muri abo ngabo biza kurangira uyu Darkonovic aje nubwo wenda twese tubona ko yatoje muri US Monastir ariko ugereranyije nayo mazina yandi yarushaga CV asa naye amurushaga CV none niba barahisemo gufata Darkonovic uyu Darkonovic na agenda niko kofi yawe yarishyaga uyu Darkonovic kwashobora kuza uri munsi ya Darkonovic Leonidas kuza munsi ya Darkonovic ntacyo bimbwiye koko CV zitoza ko byaba ari ikibazo kwiki bivamo ntacyo bikubwiye icyo ndacemera Leonidas niba APR iri buzane sevira barwa ari cyo yanaze oya ari cyo barwa bari kwirekera hita imana oya sevira n'ibyo ibyo bya sevira nasanze hano turabikabiriza cyane none ushaka kumeze gute ariko se mutangaza icyo rero nitasa kubwira niba uyu munsi uzanye mutoza wagiye mu matsinda
Arabari kukorera risasi video save arabari kukorera risasi bi hano mu Rwanda bamuvunye fisi ya nago sabe bari ku rwape nuza ari dina niuza yitwa ndi wa kuri urwamagana na barudi aha bayikabukire rudif ko yanayikiniye none se ntubwira ko save tabarwa Gaspari wa muha Gaspari bayi nobe Gaspari mutangaza icyo rero ni dasa kubwira niba utandukanye na ukaza numurusha ibigwi aho turabyumva uvuga uti uyu mutoza yatoje Krebe runaka wenda ni Esperance do Tunisi ni Petro ayigeza mu matsinda icyo kintu kaba gihari yaragigaragara aho nanjye nakwemera oya nawe bakushinzwe kwemeza cyangwa bakwiye gushishoza umuse umutoza bifuza cyangwa ndebyo uzana ushoboye nyine uwo wazana wese ari giye uzana umutoza akakubera mubi kandi yarafite yo save ubwo nibashyira ubwo rimo cyo na theory project ga theory project nawe nako yarafite save nico natwe tukubwira Leonidas ngewe singendera kubyo CV ivuga cyangwa iki urumva niboni barebe urumva projet yacu irafitingana nande ninde ushaka kuyumva sibyo muri projet bafite dariko niba yemeye bakabona dafitingana nayo bafite namaclose bashizemo code ariko buri gihe baraguye ati dariko isa ni satwa n'undi bazana bakimugurira muri uburyo nabwo bizaba ibibazo byanyu byo kugura hari umutoza muri afi kugurira simba fana cyangwa yanga hari umutoza bagira inde hari umutoza cyo kugura mutangaza gira umutoza wa simba cyo kugura cyangwa yanga umutoza aha wira bitubwire akubanza muri umunwa yatabura ariko bakamugurira neza na ni uyu na saperi yo guze nabi yaguze nabi gute hanyuma rero mutangaza oya banze usubize ko yaguze nabi uya kunsubiza mu bintu Yachera, Rajaka, Javan, Yahoo, Wanga, never I'm going to go to the house. Wumva ikinyarwanda kandi natwe turi abanyarwanda nta byangombwa aragira be yarayifite yabagarure kandi ari bagenda bagarure muri se cyangwa se arayifite ngaho bagishye rero ba sustain sustain se ubona afite projet serite imana afite a none se nyine nahari ugira projet se ninde nyine nibikipe ifite projet uwo mutoza ukabavuga uti wenda bazana umutoza w'umunyamahanga ntayumbe cyangwa se bakazana umutoza bitewe n'uko wenda utangaza kunyumvira nabi oya mwebwe murashaka kumva nabi ibintu byanyu erega niwe wabisobanura uri gutesha agaciro ikitwa CV uwumva uwumva yewe CV ibyo bya CV nabo kugiye ko jewe umutoza ufite CV ni ukunganira muri iyo projet ufite akayihikerekezo mukagendana oya oya none zusha kumeza wumva iby'ubuyobozi mu bwiye oya naga ari iby'ubuyobozi mu bwiye ese ariko mutangaza niba udaha gaciro CV ubu ngubu baguhaye ushinzi radio reka tujye mera mu mirimo nkora wazana abanyamakuru baho ngaho bataragira CV cyangwa wazana none se company yarafite CV company yarafite CV none se navuye gutoza bandi none se si yo yahere hari igikombe yarafite hari igikombe yarafite ntago ari yo yonyine igikombe yarafite yabaye muri atlet nyine yari igikombe yarafite yatwaye champion nyine nakubwiye Ariteta nta CV yarafite ariko Arsenal mu Rwanda nayo ujya yubakire CV ese barazanira umuzungu iki ko tubonana abatoza nabo bashobora gukora bari hano mu Rwanda ayo namaranga mutima yawe ugiye wese ugiye igeze nguri iki ariko rewone du muzungu arakene none se ariko nafite ni ari umuzungu nyine wabonye se kintu biki si wowe wa mbere wavuze cyape ni mushije uragira uti ariko nuvi yari umuzungu ntabyo ari gukina umu nakubwira ntese ko hari umunyarwanda waza gakina wese wowe wayishoboye washoboye iki iyo aperutse jamari ariko igihe ni iki habone kundi uyishobora wese etseri iti imana arungirije bamugira umutoza mukuru bamugira umukoza mukuru azarabyuka ahite byijyana bamuzaniye kungiza batazi ubushobozi bwe mutangaza wowe ku gitekerezo cyawe uti bamuzaniye urashaka ko mwikoreza mutangaza bashaka umuzungu ariko wumva ibyo bamubwira nakubwiye ngo abatoza ibyo muziruka nkabo bya seve bazabahenda urumva bazaba kuri mutangaza ubaperi bonye nk'umutoza
watoje ikipe ifatika ikagera kuri kagera ngo muri kimwe cyakane cya champions bamubonye nta kibazo cyewe naje ariko cyewe simba shaka kubipasa umupira umuzungu wawe nawe ndamwemeye reka mpera nko kuri mukeba wayo witwa Rayon Sport. Rayon Sport yiyemeje kutazazana kuvuga ngo nanjye abahafa n'abanyarwanda mbacitseho irabigerageza izana uwitwa Martinez uramwibuka Martinez wirukanwe nyuma yo gukina na APR irongerira amanuka izana uwitwa Passiao Passiao na wangahe nyuma mama nyine babandi badafite sefe sibyo nkubwiye mwangahe udafite sefe umva numutangaza urwivuguruza udafite sefe ni wa wundi nyine utaragira icyakora ugusaba make ariko kandi ngo niba urumva Barcelona ifite umutoza ufite sefe eh harayifite nyine yatwaye ibikombe bihe Hans Flick yatwaye Champions League na Bayern urumva ariko Champions League ahubwo byose munya afite mu mfuka bya bifite igina ari umukinyi oya nk'umutoza oya n'umukinyi yabikora n'undi oya naki byose ni kuducanganyukisha urumva ahubwo keretse kuvuga uti Bayer Leverkusen na hari wende naha ntawe yizamukanye nayo urashaka umutoza uzamukana n'ikipe ya PSG nibyo yakubwiye nibafate Rudif nibafate ya wenda ngo abanyarwanda yabange mwe muri muri deranje makugara ku kintu mwebwe ari ikintu muri mu kujongeka ikipe nta muhanuzi wabo ariko ngiye mukiye sabazanye umutoza ufite CV wafita ibyo yakoze bigaragara bakamugurira abakinyi bafite CV ikipe yari hirari yica rigafata ibenge ikamugurira n'abakinyi beza ikipe z'iyo mpamvu ibona umusaruro sawa murimo murazana ibyo tari byo tubwira nk'umutoza APR yazana rega twebwe nicyo tukubwira ubuze Simba waye yarafite ibigwi bikomeye wa Simba Fadru David ntabwo bikomeye cyane aha umutunze ntabwo mwazamukana ibigwi byawe amukuye he Mwe muri Afrika yepfo. Aha. Mwazamukana ibigwi nawe. Ariko yabaye umwungiriza muri Wydad. Na na kibazo nyine muzana nkuko. None se benshi nako baza bagahitamo bakamazina. None se kuki ushaka uwo tuvana mu gihugu cya Afrika mu Rwanda wo kukitamu. Ibyo mu Rwanda ariko nakubwiye ngo ubwawe niwe wiruka ubacemanga. Urumva? Ubwawe niwe wiruka ubashinja. Ibyimyanda yabo urangana muri ibyo ari ibisambo urangana muri yo mu Rwanda wabiretse. Naso yubahaye akazi kumutoza wungirije na kandi kwenye watamuhaye mukuruzi oya nuko bashaka kuzana abazungu nkuko bivuga bazamugumisha yicare yirira umugati yari umugati we nagari wo gutera umusozi wa APR wo kwiba umutoza mukuru none se Faustino ntago ibuka utukiza APR ikirukana tsiri foroje ibyo Dennis yatubwiraga baratubwira ngo APR irashaka umutoza w'umunyarwanda wumva ubuyobozi sibyo urabyibuka zari urabyibuka niyo mpamvu bazanye tsiri ese wa wumva ubuyobozi ko nyina bwumva bamugize umutoza mukuru bakagenda urayijonyekera uri mu mitekereze yayo oya njewe wavuze uti umutoza wumva ubuyobozi kandi abakiyovu warabirukanaga unarenza aravuga tutagira sefu utagira sefu Leonidas twarakoranye ndakuzi uwitwa sos nuza uyu Mateso wamwamaganiye guhera ku munsi wa mbere w'Akimakiyovu Sport wamaganye uwitwa Rwasamanzi umwamagana ku munsi wa mbere w'Akimakiyovu Sport none rero urazana ibya tsiri hano tsiri nakubwiye ngo yumva ubuyobozi arahari kandi arungirije ariko kandi afite lisansi ariko iye niya nivoye uwo nguwo uti ndamwanze hanyuma ariko abaza n'umuzungu wa make rero wa make ariko udafite seve nk'uko ubivuga azatoza ikipe ko nawe ari bugongane n'ikipe ayigongana n'iyihe agongana na nakubwiye nka ba Passiao Passiao nagari ku rwego rwa APR APR igiye mu mutoza urashaka umeze nka kura kwa Dili nawe yaje ntabigo byinshi none ntiyayubakemo ibigwi bagaruye Dili nta kibazo bagarura Dili ariko nakuniga ntuzanakire yereka narakubwiye ngo umurimo wacu ni umurimo urimo risque byananiganye none se siwo murimo wacu byanashoboka byose biba byacuboka ariko mutangaza naje muri uyu murimo ufite ubwoba uzawureke nta muntu kuko byose ushobora gukuriramo na muntu mutangaza utekereza APR watekereza nk'uko uri kuvuga ngo ikibisha ko umutoza utagira CV oya nta wabe ugafata ko umutoza ufite CV ari ikibazo kuko niba uri gushaka wa CV azaza kubwira ibyo yakoze ahandi rero ndazi ari ibyo washyigikira igitekerezo rero ndaza kubwira shako witwa Robert Inyo iyo amaze gutatu ni match agwe tige na ni ikipe mu matsinda na goza akabivuga ariko wabishaka mu kibuga ukabibura none nabivuga
none ibyo bintu byo kwitaka imiringa yarangiye ubireke fondana nuwawe mutaka ariko n'icyo cyo cyitegerezo cy'abatoza ntabwo ariko yariko se kandi bikubwira none se projet yari yagiye yo muwe muri ese marije iyo neshekere urumva ariko nago yagiye yo ariko ni yagiye yo ndabiretse ariko ni yagiye yo erega fo ni none tangaza ni igiciro cya aperi aperi fitu mu mafaranga 180 yo kwishyura umutoza aperi kenewe umukinyi uyu mu 10 ariko wishyura umutoza urumva uhembwe 40,500 sibyo wabishakamo rutayizamo wundi nyenyewe uhembwa 20 ureba fili wa mutoza rero ugashaka mu Rwanda ibyo naje bimbwiye jewe oya nawe ariko nako nako uyu mutoza mu Rwanda nyina kuri mutoza mu nyamahanga ni umutoza wakoze ibigwi wa ibyo no ibyo muzahora mu bigwi muzahora mushuka abantu bigwi mutoza amavubi mutoza amavubi yakoze ibyo bigwi kandi mutangaza ajya kubise munange none nshaka kumubaza nkuririre no kuvuga ngo APR niyo yaza n'umutoza woroshye wa utakomeye ariko ikabifite abakinyi bakomeye ubwo rero abakinyi ba APR ntibakomeye oya yongera merema none hari umukinyi wa APR yembwa amafaranga ngaho wemwe amafaranga 20 dollars nyine nange nibyo nkubwira umutoza wa yeri nibagumana uyu Darkonovic wamugurira abakinyi yewe umuseribe yewe umuseribe wanuzangaza yingenye yewe uriya umuseribe wira pyramide nta bakinyi benshi bavurusha mushara wa yeri yingenye kumwe haramurusha uyu mutoza wa APR ashobora kuba hembwa hafi 20 na cyangwa 10 narenga mutangaza cyo baravuga ati nibashaka abakinyi bahembwa nk'ibihumbi 20 na bakomeye nibashaka baza n'umutoza w'ibihumbi 5 je namwumvise cyo kwagarika mu kibuga murabikigishye suwa fizike ukoresha fizike wabyize APR ishaka umutoza wa nta kigenda usanzwe ariko ugashaka abakinyi bahembwa bakomeye batari aba ngaba bifite nyonese abantu bari ku rwego nawe wabwumva piramide atari aba ngaba nyine wemeza ko ari ku rwego rwa piramide ari ibyo rero gera na premier ko Darkonovic haguma ahuguma kandi ayembwira ukamushakira abakinyi b'imyaka amafaranga barafite wemba urabyivugira nta muwingagira ntabwo ntabwo nge byemeye Darkonovic ntabwo ari ku rwego rwa APR football club n'abakinyi ariko ifite nayo ni bari ku rwego rwa APR ariko udashobora kuzamura mu rwego rw'umukino oya vuga n'abakinyi ntabwo abakinyi bari kuba bari ku rwego ikipe yose ya APR ikeneye amavuguru ntabwo ikipe ya APR ikeneye amavuguru uzese mutangaza Faustinia ikinabyerekana ko ahubwo abakinyi atari bo bari ku rwego rwa APR reka nemere ko mutoza ariko atari ku rwego rwa APR ariko kubera ko yatoje US Monastir atari ku rwego rwa Monastir ariko Monastir ifite abakinyi bakomeye sindi nimuri kunyumva neza Faustinia yasezereye ko yaje mu matsinda asezereye sibyo yasezereye ndese US Monastir yageze yasezereye ndese yasezereye ndacyakomeza oya banza umbwire yasezereye yasezereye APR none se APR yari iri hukeraje ndacyakomeza agera mu matsinda wenyine banza urebe matsinda yarenze itsinda yarenze muri group stage yarenze oya banza usubize yarenze group ariko icyo kwereka ariko ya APR n'ubwo yari yanje group bamwirukaniyemo oya nyine nibyo akubwira nibyo ndikukubwira nawe niyarashoboye nawe niyarashoboye ariko abakinyi bafatikomeye baragenda bakugera mu matsinda none ubu ngubu rero ntakomeye akaba nafite n'abakinyi badakomeye abakinyi si bo kibazo Leonidas ubwe nawe ni ikibazo oya ndakemera ko ari ikibazo akaba bafite n'abakinyi b'ikibazo icyo cyo abakinyi arabigisha kudefanda nkawe yagashaka ibitego nese azatikomeza adatsinda ibitego oya ariko nawe uravuze utaperi bavuze utaperi ikeneye abakinnyi bo ku ruhando mpuzamahanga banze kuba imikino amaze gukina uretse ibintu byo uratsinda ibitego bitatu uretse ibintu byo kubeshya nuko nyine ndi bubivuge nuko ndi bubivuge abantu baka nyine ba peri bo ntibashaka kubyumva uragiye uguza umukinnyi wamanuye ikipe urumva umukubisa ibihumbi hafi 8 by'idolari umunyanigeria aragaragaza mu kibuga umusaruro muke adashobora no kuba yajya APR yembwe mu 8 rundi das ya ni ikinyoma wahimbye wo yatubishireho intego urumva tubishireho intego cy'amukiwa APR urenza amafaranga 600 ariko wabyihoreye ndakurahiriye ukuri ku Imana yo mu ijuru ndakurahiriye ukuri ku Imana yo mu ijuru nkumanikira ikiganza cyanjye ariko surarahira ni nkumanikira ikiganza cyanjye muri studio hano wowe nawe birahirire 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 ndajya kurahira se zina oya none kuri utaka ikinyoma kukigize urasaba guteranya abantu ubese abantu umunani mu mutani bitabo oya umunani by'idolari ni ibihembo niba abo bantu bawe bapeli bakwemera kuko njye niba bimwe gute nibabikwa nibabikoherereze ndabizi neza ndabizi neza se kandi mbikubwira wewe waratuze icyambere narakubwiye ngo nukajye uvuga amafaranga y'abandi kuko ndawe nawe uvuga yawe nzajya nyavuga aya baravuga kuri radio aya wese aya we bayavuga kuri radio aya abanyarwanda aya ba ministre urayatangaza utazana uhere kuri abaminisitiri imishahara y'abaminisitiri ntibizwi
I'm going to go to the house.